yiswe injiji kandi yitwa kwa senga ujye umenya ngo ntakijijwe kuko imana ntitunga injiji kuko nayo atari injiji imana yije kukwigisha rero ntago wirukana ishuri ahubwo usaba imbaraga n'amavuta kugira ngo wige neza kuko nta munyeshuri utarangiza abantu bakwanga ntacyo batwaye bakagukunda ntacyo bahaye ndagasubira abantu bagukunda ntacyo bahaye kanakwanga ntacyo batwaye Yes, reka tubahe ikaze mwe mwese mukomeje kubana na Ukwizera Yesu TV ni televiziyo ikorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko kuri ubu ngubu twatangiye kwegera abakozi b'Imana bari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda kugira ngo tuganire nabo badusangize ibyiringiro byabo badusangize amakuru ya Kristo n'uburyo bamwize ndetse n'umumaro wa Kristo mu buzima bwabo kuri uyu munsi rero kuri mikro zacu muri kubona umubyeyi umaze kuba afite abakunzi benshi bamukunda bitewe n'ijambo riri muri we bitewe n'ibyo akomeza kugenda asangiza benshi batandukanye ku isi yose kugeza ubu ngukora ikoranabuhanga ryarabyoroheje reka rero tutangire tumuhereza ikaze murakoze cyane imana ibahumugisha imana ibahumugisha hanyuma reka turebe nk'umuntu ubabonye bwa mbere muri makeya mama Charlene ninde aha mama Charlene andi mazina ni Mukesha Imana Emerita ndi umukristo mu itorero rya DPR mu Nyakabanda aba umumama w'abana batanu yego nyuma umuntu yumvise umumama w'abana batanu icyambere ahita yumva yuko nyina ari umuntu maze kugira inararibonye mu burezi reka mpere kuri aka kabazo kubyara ni kimwe kurera ni ikindi nize mbogamizi wahuye nazo cyane cyane mu kurera kwawe imbogamizi nahuye nazo ni zisanzwe kuko burya nkuko naruhije mama ambyara ni nta birenze ni nako nanjye ngomba abanjye bagomba kumvuna ntago mbifata rero nk'imbogamizi banumva ari ibintu biri ngombwa kuko nta bintu nkorera abana banjye ntakorewe na mama ntago byambereye imbogamizi mbese nabikoze nzi ko ngomba nyine kuvunika yego urumva rero akungako karagaciyemo reka tugiye kwinjira mu kiganiro cyacu hari ibyigisho bitandukanye wowe ukurikiye Kwizera Yesu TV muri aka kanya wagiye ubona bya mama Charlene kuri ubu ngubu reka tugarukeho gatoya ku buzima bwa mama Charlene yavutse ryari yavukiye hehe wowe se uyu munsi afite abana batanu yavukiye mu bana bangahe ya gatoya okay navutse muri 1982 navukiye I Nyanza mu karere ka Nyanza ni urabibona ko nana byari ko nibyo naranayanyweye okay hanyuma rero mvuka mu bana umunani nkaba nge ndi umwana wa kane ndo umwana nge navutse mu bana umunani ndo umwana wa kane bita bijyana hari kuvuka umuntu bwa mbere nyine mu babyeyi hanyuma uza no kuvuka bwa kabiri hari ryari byari bimeze bite natangiye gusenga muri 2002 mbese kumwe umuntu avuga ati ngiye mu rusengero muri ADPR muri 2003 niho nabatijwe nafashe umwanzuro wo kubatizwa muri 2004 niho Imana yambatije mu mwuka wera ni nabwo natangiye kuvuga ubutumwa yego hanyuma kenshi na kenshi wenda itorero barizwamo byo ntago turi buze kubitinda ariko kugeza ubu ngubu ntago bemerera abadamu hari kuba ba pasteur okay baracyari abarimu gusa wenda gukora umurimo nk'umu evangeliste uri libre no kuba waba pasteur ibintu byombi kuri wowe wumva uri free aho waba uri ufite umudendezo okay wenda ndahera kucyo uvuze ngo itorero ntago riremerera abantu kuba abapasiteri iki kintu ndacyakibaza imana kuko ntago ndagisobanukirwa nimba hari umupasiteri ugomba kuba umugore
ntago rero navuga ngo nuko banze ntago navuga ko ari uko banze ariko nko mu ruhande rwanje rwanje ku giti cyanjye nta muntu nakimika ngo abe umupasiteri w'umugore ariko ni ku ruhande bivuze nk'umuntu dore ko abantu bagira menshi njyewe mbivuze nk'umuntu ariko sinzi kiri ku mutima w'Imana bishatse kuvuga ngo nababaye bo ntago Imana iramenera ibanga nimba ariyo yabikoze cyangwa aribo babikoze ntago rero ubwo nashyira urubanza ku itorero nanjye ubwanjye hagize umuntu umbwira ngo nimbe pasite mvara kada ndakurahiye njyewe kuba ndi umuvuga butumwa numva ari byo bintu bimbereye ariko bitavuze yuko umuntu atanaba pasiteri ari umugore nge ntago nzi kiri ku mutima w'Imana ko ndi kubwira Imana ngo isobanure kuko yasobanuriye ibintu byinshi mfite amakuru kuko amakuru nizera ntago ari ayo nkura mu bantu amakuru nizera na amakuru mpabwa nayo kuko niyo yukuri ntago rero ndacyarindiriye ngo imbwire iki kintu ariko njyewe ikintu nishimiye ni ukuba umuvuga butumwa nkabwiriza rwose njyewe Imana inambwiye ngo nimbe pasiteri yaba ingoye buraya abinshyiramo sinanabikunda urumva njyewe n'umundi muntu dukurikiye ikibazo yahita yibaza no kuvuga se kubera iki mama Sharon navuga ati umugore ntiyakabaye pasiteri rwose impamvu nyamukuru ivuga utsindagira uti ntibyagakwiye oya buriya ni ugukunda kwanjye buri wese agira uko akunda sibyo reka nkubwire ibintu byambabaje uzi kubona umugore wambaye minigeze hano yunama muri Yorodani akajya kubatiza abantu nibaza ngo arunamye arimo arabatiza abantu abari inyuma bo bameze bate ibyo bintu ububona hari ukuntu abagore tuba oya noneho rero burya abagabo ni ukuri abagore bafite ubutware naha narabiteguye ukuntu abagore babaye burya umugore ushobora kumuha karere wamuha umurenge wamuha za misiyo nyinshi ariko kuba pasiteri mana yo mu ijuru ni ikindi kintu tugira imiruho tugira imigogoro tugira stress tugira ibintu byinshi dufite ukuntu twitwara dufite ukuntu duteye dufite ukuntu tumeze nuri kumva ariko ibi byose ndi kuvuga ntibanera amabuye ndabizu bagiye kubatuza ndi kubivuga nk'umuntu namubwiye ko nta makuru Imana irampa kuri ibi bintu kuko sinabishimangira ngo ntibikwiriye kuko njyewe ndi umuntu nyine ariko bishobora kuba bikwiriye kubera Imana narindi kuvuga ngo ibi mvuga ndabivuga nka mama Sharirene ntago mbivuze mu izina ry'Uwiteka ibyo nzajya nshimangira nkabishimangira nkateraho kashe ni amakuru yizewe aba yaturutse mu ijuru ariko mu ruhande rwanjye kuvuga ngo umugore abaye umupasiteri akaba umupasiteri mu ruhande rwanjye cyangwa akaba umushumba mfite ubushobozi nagira abagabo ngo baba abapasiteri nagira abagabo ngo baba abashumba mbese mfite uwo mwanzuro nkanjye mfite ubushobozi abagore nabaha wenda indi mirimo nabagira abavuga butumwa nkabagira n'ibindi ariko nta mugore naho ubushumba n'ubupasiteri ni njye mama Sharirene bivuze ahanini wenda reka turebe iyo uri kuvuga uti iki kintu ntago cyakabaye ni ukuba ubona imbogamizi imbogamizi ziba zihari nyinshi n'izihe mbogamizi cyane cyane ubona zitera cyangwa se ingaruka zishobora kuva mu kuba umudamu ariwe ushumbye itorero runaka reka burya mbanze nkubwira ikintu cya mbere iyo witegereje no muri ibi bintu turimo burya abagabo Imana ifite ukuntu yabagiriye neza ubuzi ko umugabo w'umupagani naho yahagarara ku ruhimbi imyaka itanu ntushobora kurabuka ko agira n'ibyaha ariko umugore aguhagarara imbere nk'umwanya umwe cyangwa nk'umunsi umwe mbese tujya tugaragaza intege nke cyane abagore bafite ukuntu bateye bafite imbaraga nkeya zaba Imana yabaremanye kandi kuyobora itorero deja abagore bagira n'inshingano nyinshi zirengeje mu ngo zabo noneho bakagira n'umutima woroshye Imana yabaremanye bigirira woroshye kandi nimba hari ikintu kigora kibaho ni ukuyobora intama n'ihene nta mugabo woza ibyombo nta mugabo utwita nta mugabo ujya kubyara no kurera rwose si ibyo gutanga rasiyo nta mugabo urera bishatse kuvuga ngo umugore afite inshingano nyinshi mu rugo
adashobora kugereka aho izitorero kandi usibye ko ibintu byivanze umuntu abo mushomba akagira n'akazi ku ruhande kuko intama nazo ntizikimenya abashomba umuntu akaba umupasiteri akagira n'akazi ku ruhande kugira ngo reko yatunga umuryango ariko ubundi inshingano z'abatambye ni ukuguma mu ihema kongera rero ngo umugore azikorera ibintu by'urugo umugabo ari ku mutwe we abana bari ku mutwe we ibintu byose by'urugo niwe bireba ntabwo azajya gukontorora korali ngo kontorora abadiyakoni ngo kontorore nyobozi ajye ku rusengero hamara icyumweru urwo rugo ntirwamara n'iminsi ibiri wenda iyo ntiyaba imbogamizi cyane reka mbifate gutyo ubu nzasenga Imana menye uyu mwuka wanteye nimba ari w'amarangamutima nuzuye cyangwa ari umwuka w'Imana ariko ubibona muri make bagira imbogamizi nyinshi ntago ruko badashoboye nimba hari abantu bashoboye bagira n'ishyaka abagore tubamo abagore barashoboye umugore uyobora igihugu umugore uhabwa ishingano ikomeye y'igihugu akomokamo ntabwo yananirwa kuyobora itorero ubushobozi barabufite ariko bagira imbogamizi nyinshi nimba numvise neza ni ukuvuga ngo umudamu nimba agiye kuyobora itorero kandi akaza kuribora mu rwego koko rwuzuye hari ibindi buri buze kwangira byinshi cyane hari ibindi biri buze gupfa noneho reka tuze turebe amashariye ni umaze kuva 2003 nimba numvise neza 2004 ubwiriza igihe kinini wagiye utanga inyigisho nyinshi zitandukanye cyane ku miryango cyane cyane unabwira abadamu umudamu cyane cyane hari igihe akicisho negeze kubona ubacyaha ni byiza gusenga ariko nanone gutakaza responsabilite y'urugo umuntu agasanga yagiye mu byumba amaze yigiye runaka umugabo ntabonetse ntamubona kuri ibi ngibi wenda hari utarabikurikiye ugiye gukurikira kwizera Yesu Kristo muri aka kanya kuki cyane cyane ari uwumva yuko gusenga nyine ari buze gufata umwanya asengera urugo gusenga nibwo buzima wenda kumva yuko Imana hari ubundi buryo izabigenza urwa rugo akarutakaza kenshi ubona biterwa ntibiterwa n'ubuyobe no kudakizwa neza azagira umuntu umbwira ngo umuntu usenga ubundi iyo umuntu yamenye Imana kuko Imana yacu nayo ni inyabwenge n'ababana nayo burya baba abanyabwenge nubwo n'umuntu yiswe injiji kandi yitwa ko asenga ujye umenya ngo ntakijijwe kuko Imana ntitunga injiji kuko nayo atari injiji naho waba utarakandagiye mu ishuri Imana ikwigisha ubwenge mu buryo bwo gusenga ikakwigisha n'ubwenge bwo kubaho yego kuba rero umuntu yambwira ngo gusenga bitumye ibintu byo mu rugo bipfa ntabwo ibyo bintu bishoboka ngiyewe ndibuka igihe kimwe kubera inshingano nyinshi nabaga mfite wenda nk'ubu ufite umfasha abana akaba mu rugo iby'abana bakeneye hari ibyo mbaha n'ibyo umukozi agomba kubaha kera rero nta mukozi nagiraga ikindi ntabwo nifite umugabo dushyize hamwe byasabaga kuvunika wa muntu mu buryo bukomeye kugira ngo nimva mu rugo ntasigure ubanzi wanjye mu rugo kuko gusiga ibintu mu rugo biri gupfa ukajya mu rusengero bimeze nko kuvomera mu kiva mbese vuga ngo Imana yanditse zero nayo wasenze yabaye zero kubera yuko naravomaga kandi iyo umuntu adafite robine mu rugo bategeganya ko amazi ejo azabura biba ngombwa kuvoma menshi hari n'igihe navomaga umwana ntwite nkanavoma umwana ari mu mugongo nkavoma amabido nka 15 hajya gukora stoke y'amazi ejo amazi atabura ngo nuko nagiye mu rusengero ntabura yo gufurisha ngo nuko nagiye mu rusengero abana ibimyira bitabuhumiraho bakambara imyenda mbi mibi ngo kuko nagiye mu rusengero nkirinda ikintu bita inzitizi shitani yatunga urutoki niyo mpamvu najyaga no gusenga numva nta kibazo mfite nubwo umugabo wanjye yabaga atabishaka naba amaze no kuvoma nkaba ngiye no ku mashini ngiye kudoda kuki nadodaga nuko ntari nemerewe guhagarasiyo nk'abandi bagore noneho nkeneye n'iby'abana banjye bari buryo nimba maze no kudoda nkayabona nta mukozi mfite ngo abiteke bikaba ngombwa ko siga mbyitekeye siga mbafuriye ngenzi ko najyaga ncana gatadowa habyuka saa 9 z'ijoro za saa 9 nazibyukiye iki nakubise umubare yego ndoze ibyombo ndi buhamye zitorosho ndahita mfura nihacya ngiye kuvoma y'amazi birajya kugera saa 3
n'umwami wanjye namugiye imbere birashoboka rero na wa mugabo mufurire na wa mugabo mutegurire nawe mwubahe ubundi ninjye gusenga gasakuza ntacyo bimbwiye namuteguriye namufuriye namukoreye byose umwana niyiyanduza kuko ndi mu rusengero ibindebe ibyo kwiyanduza icyo nzi nuko nagize nte namwohagiye nimba nakize ibintu kuri gahunda mu rugo nkasanga abana bongeye babigize gute babivangavanze ibyo ntago bindebe wavuga uti se ko wagendaga nta mukozi wabasigaga he naho harimo ikibazo hari igihe kuko umugabo wanjye abagadahari inshuro nyinshi ku manywa hari igihe nafataga rasiyo yayo ndi burye yego nkashakamwe umuntu nk'umwana w'umukobwa duturanye ukuntu nkamubwira nta yangaya 300 ndakwinginze ubasigaranire ndakugurira bombo akira kugira ngo umwana wanjye mba nanga kubona umwana mu muhanda burya ni nayo mpamvu mbafite ifuhe ry'abagabo n'abagore batakurikiranye abana babo ntibazajya mu ijuru byo ntibinabaho ikuzimu niho habarindiriye umwana bye mu muhanda kubera papa we na mama ijuru ahita avuga ngo rirakinze mugore wabyaye agomba kumenya aho umwana yiriwe naho yaranze nawe mugabo bita bibyo nta juru kereka irya kamonyi niryo bazajyamo nabikoraga kugira iki sinu umwana wanjye yagiye mu muhanda kandi ibyo bintu imana yarabindinze nta nubwo nari kugira imbaraga zo kujya mu rusengero nzi ko umwana wanjye ari bwirirwa kata muri karitsiye arebwa n'abahisi n'abagenzi noneho vuga ngo hari igihe byangaga ko mbura uwo mbasigira bose abashorera nkabajyana mu rusengero nkumva ijambo ho gake ubone nkaryumvira hanze ngaho warize mama ndashonje ntacyo ndi bumuhe ndwanira ishyaka urugo rwanjye ndwanira n'ishyaka inzu y'Uwiteka bira byose nibyo byamviriye mu mugisha na n'isaha nicaye uti nibyo byamviriye mu mugisha na n'isaha nicaye mu kuko ntacyo mutima undega ntacyo umutima undega rwose kugira ngo yaba njyewe n'undi muntu ukurikiye kwizera Yesu TV muri aka kanya yahita yibaza ati yamenye amakuru y'uko kuri uyu munsi utari kumwe n'umutware yahita avuga ati mu by'ukuri wenda hari ibyo utanatangaza kandi n'uburenganzira ariko intangaro none yaba yarabaye kumva ko wowe ku ruhande rwawe hanyuma burya tuvuga bikeya ibyo tutavuga nibyo byinshi kandi nibyo by'ingenzi gushyira ukuri ahagaragara kwa ngombwa ntabwo ndabyemererwa ariko gato ko nzi nta muntu wigisha ibyo atize njye mbona abantu biyamatsa ngo barabwiriza ngo barigishe ntibibaho ntabwo wajya kuvura indwara yo mu mutwe kandi warize iyo mu munda yego ntiwajya kwira kuvuga ngo uzi gukura abantu amenyo uzi kubigi uzi kuvura amenyo kandi warize amagufwa y'amaguru buri mudogiteri wese avura indwara yakurikiranye mu ishuri kuba rero mu ijambo ryiza nagusubizamo kuba ngeze mu rwego rwo gutumirwa mu biterane no kuba abagore bampamagara buri munsi n'abagabo bambwira ngo bangisha inama cyangwa bambwira bati waratwubakiye kubwo inyigisho zawe nagombaga kwiga ishuri ry'urugo ubwo nshatse kukubwira ngo intandaro aho yaturutse hose usibye ko atari kuri njyewe yavuye ku Uwiteka washatse kuntoreza mu rugo kugira ngo nigishe ibyingo kuko ntihazagira umugore umbwira ngo arigishe ibyingo kandi atarabyize umugore koko umugabo arahembwa ati sheri akira ya yose uyapangire sibyo uwo mugore azajya kwigisha abagore batahawe rasi ya desi ntibagakabye umugabo azajya ahembwa yose yakuzanire ubundi utubashye uwo mugabo waba uri bwoko ki sheri akira umushahara wanjye umugore akabuje uwo mugore afite isomo azahagarara kwigisha imbere y'abagore babuze rasi umugabo arava mu rugo ati sheri ugira umunsi mwiza akaba muhaye akabizo sige yagera ntindi kubwira ngo nta muntu wigisha ibyo atize wajya guhagarara imbere y'umugore wirakariye uheruka sheri bagifiyasanya uheruka akabizo amutamika kumwe batamikana mu rusengero ko nta n'ibyo mba niyiviye mu mashiri yeme n'ibyo nzi ko ari umwuka ubima kugira ngo mbigishe hanyuma ukamuhagarara imbere ukamubwira ukuntu umugabo wawe ngo mubanye neza ubwo si ryo ni isomo iryo ni ishimwe
Junishimwe ntago ari isomo kandi nizo ngo nziza zigomba kubaho kugira ngo bafite imbi nabo bamenye yuko ni nziza zikize gute zihari ntibakana bagirira ishyari bajye bareka bitetere buri wese Imana imwikoreza icyazashobora umugabo utaha ugenda ku kazi akagura amayinite karita akayuzuza saa tatu akihamagarira umugore we nawe nyumvire uyu mbyeyi rwose akamubwira ati sheri umeze gute sayina ati shu abana bameze gute yaba twite saa sita zageze ati shu akana se nta kibazo mu nda ukarinda bumwiriraho yiririza okay uwo mugore azajya kwigisha abagore iki yatuvugisha ukuri azajya guhagarara imbere y'abagore none se mbwira wahagarara imbere y'abarakare wahagarara imbere y'abarakare uti haleluya umugabo wanjye amamagara sayina arankunda umva basohoka mu iteraniro bari gusigamo wenyine ariko nk'ubyo ngiye kubigisha nti amin tavuga ati mama sharire navuga ukuntu umugabo yampaye urushyo umugore ataho atinde mama sharire hasubiremo hari igihe n'igice ati mama sharire ataho atinde cyangwa hasubire kubera iki mubwiye ko nahondaguwe n'umugabo nawe ari kumuhonda ririnje ariko navuga nti mukomere agahita agira ate hakomere ni nanjye narakomeye ati yakomerekaje ahava uvuga ati iyakomeje amasharire nanjye reka nongere nkomere muri make rero rwose sinjya mveba umugabo wanjye w'abandi imana iyo iri kukwigisha ntawakitambika n'uwakitambika yamukura mu nzira amasomo imana iha abana bayo n'abakozi bayo ni ibibazo n'ibigeragezo wamara gutsinda imana ikaguha impamyabumenyi yego nimba warize ishuri ry'ubusiribateri igahita iguha diplome ikavuga iti nguhaye amavuta yo kwigisha abasiribateri waba warize ishuri ry'urugo igahita igusinyira ati nguhaye amavuta yo kwigisha abagore kuko ufite impamyabumenyi buriya niyo mpamvu mbigisha nta bwoba afite kuko ntacyo natura ku mugabo wanjye kibi namukoreye ndi imbere y'imana ya isiraheli n'imbere y'abantu diplome ndayicaranye bayipfobya batayipfobya njye ndayifite ujye wicara nkwigishe kuko nize kuko mu myaka iri imbere hari andi masomo nzigisha imbabare hari isomo ufite imana iri kundegurira rishya iri kuvuga yuko si uko bizahora kuba mutegereje kereka bazava mu masezerano ariko abazomatana n'uwiteka abo yarijije zabahoza ni icyigisho imana iri kuntegurira yambwiye kigiye kuza mu minsi iri imbere no mu myaka iri imbere ntazi natwe kwizera Yesu TV turahari kugira ngo tuzaganire namwe uko biri kose umuntu muzima aciyemo nk'uko ubigarutseho biba ari ishuri nk'uko abantu biga nabi ubundi abandi bakabeshyera shitani njye mbwira abantu ngo iyo uri umusivire usenga y'ubugingo umusivire ni umuntu udakijijwe neza ay'ubugingo nadashobotse kuba umuntu ahuye n'ishuri ry'inzara ngo ugatwika abazimuda ndatwisa abazimu b'inyatsi mwitsa abademoni banteze inzara ndabashirije ayibira akabashiririza ajya ati ujye utinye abadayimoni ushiririza ntibashirire ni uko baba atari abadayimoni nta mudayimoni ushobora kwirukana ngo mu izina rya Yesu abakiraho ariko ikikubwira ko atari abadayimoni niyo mpamvu abo badayimoni mubana imyaka icumi bakiri bagihari kubera iki yabise abadayimoni kandi n'imana yaje kumwigisha imana iyo ije kukwigisha rero ntabwo wirukana ishuri ahubwo usaba imbaraga n'amavuta kugira ngo wige neza kuko nta munyeshuri utarangiza ubu nanjye hari impamyabumenyi nicaranye hari ibyo narangije ntazasubirayo ukundi ariko hari n'ibindi ndimo kwiga nabyo mba nibumba reka nitwararika kugira ngo impe diplome kuko buryo umuntu agenda azamurwa mu ntera bitewe na experience afite ejo bundi nari ndi kureba filime wamaze kwinjira mu mugabo filime hanyuma ku makomenti abakunzi bawe naramanutse hasi bati bibi wapi binyujemo wapi n'ibiki kandi noneho ibintu byo kwanza igitekerezo cyaje gute hanyuma aya makomenti kuba bavuga bati ibi bintu wapi rwose reka rero nkubwire imbaraga nkoresha ntabwo ziva muri komenti yego warasonye wowe burya komenti nzikurikirana kurusha ibintu byose kandi burya nazo nahakuye isoko nahise menya ko mfite abakunzi n'abafana ubundi njye nari nzi ko mfite inshuti
yego ariko nasanze naribeshye mfite inshuti ndetse n'abafana yego burya rero inshuti imenya aho utaha njyana abangombwa ikamenya aho uraha burya no kumenya ko wagiye mu bitaro cyangwa warwaye cyangwa warwajwe ariko umufana nawe urabyuka ni muri sitade pese abafana muri sitade dore giteye nabi rikura mutoza bazamusimbuza umva abafana bazamusimbuze ayatwiciye umupira yatubihirije ibintu nka buriya koko ntazaho isogisi umukinnyi yambara riva ntazaho imyenda kinana ituruka nta na niri yamuguriye ajya kukina umva mbese nukuza gufana tu ariko burya inshuti ushobora kumenya ko wanaguye cyangwa wagiye mu ntege nkitereka dufata ibihesha tazagendanira ko muri makeya nahakuye isomo rikomeye iyo bitaba nari kubabara namenye ko ufite inshuti ifite n'abafana yes ikindi kuvuga ngo comment wenda usibye konje kuri itangazamakuru vuba bifata nk'aho ari vuba kuko igihe maze nkora umurimo ni cyeke nta kintu nigeze nkora ngo abantu baretse kunsakuriza no kumvugiriza induru njye gushaka umugabo banashakurije ngo nituzamarana iminsi ibiri ariko uko biri kose imyaka bambariye narayirengeje kwamaranya imyaka itanu njye kubyara abana batanu barancakurije wirirwa byaragura abandi ngo wirirwa ubwagura abo bantu uzabamaze iki umva gusakuza urusaku ndarumenyereye ariko sinjya ashingira ku rusaku nshingira ku kintu numva umwuka w'imana utanyangira ikintu kitari bubabaze mwene data ikintu kitari burakazi yampamagaye kitari bungireho ingaruka ngikora nemye mva simpe no kunsa kuriza naho washyiraho mashini gani buryo ntago nabireka nta rusaku rushobora kunkura mu birindiro byaho nahagaze kuko urusaku iyo ruza kunyobora ubu simba nkiri mama Charlene mba ndu w'abantu bashaka baransa kuriza abo bana ntago zabashobora iyo byara babiri nabura kabya wirirwa kubyaragura ubu se koko abasakurije ngo narabyaye iyo babona ibibondo byanjye bitanu ko ejo bundi naberekanye ntibagira ibimwana uko bamwaye rero bazakomeza bamware ahubwo abantu nibashyigikire sibyo nimba amashene agiye no mu ntege nke uramutukira iki ko mu mashene atagukoze mu ikofi mu mashene ko atagutuburiye ko ari muri firi uramuvumira iki nimba ari urukundo koko rwabigoteye wafasha ay'iminsi ngaho usengera mama Charlene simaze kubyara bakamvuza induru umugabo ntaye noneho iyo bavugisha yo araguye aracyari muto abagabo ntazabakira bavuze induru mu bavugije induru sujya ngo ni urukundo ari urukundo bari kusura ari urukundo bari kusengera ahubwo reba ububi bw'abantu barakureba bagagira n'icyifuzo cy'uko ibyo bakuvuzeho bisohora aho kugira ngo bagusengere ntuzagwe nk'uko babona ugiye kugwa ahubwo bagasigara bafite amatsiko y'ibyakubayeho kugira ngo ibyo bakwatuyeho bisohore icyo gihe icyo ukora ni iki uririnda ugasenga ni ibintu bibiri kandi ukaguma mu mwanya kuko buryerega filimi inangushije ishobora kugwa muri pozisiyo kuko umuntu hari igihe umuntu agwa akagwa muri pozisiyo ntagwa ariko umutima ntucike ukagwa ariko ikirenge ntigihe ejo umuntu agwa muri pozisiyo akakomeza agahagarara kuko kuba ntaragushijwe n'ibyo ndimo hari ibindi ndimo batazi kandi hari ibindi ndimo byakangushije n'iri jambo simbe nkirifite yego ariko kuko imbaraga zindamira n'izindi ndabiziri mu biganza by'uriya mwami niyo mpamvu nta n'ubwoba mfite ikindi kuko ubu umuntu yazajya gukora ibyo abantu bifuza akazaba muri uyu mujyi umuntu ajya gushaka umugore aturiya mukobwa ujyanye ntimuzamarana kabiri mukabyarana mugasazira bicaye mugasazana watangira kubaka inzu uzi kwigereza kiriya kibanza iyo ukigurisha ukaba uyabitse ntabwo inzu uzabasha kuyuzuza nta bushobozi ufite iyo wumvira abantu urayisubika dufite abantu bubatse baruzuza babacaga intege yego umuntu agafata inzira ati ngiye kwiga ati n'ubwenge wifitiye ubu wa mbere uhereye inyuma urabona kuko diporome uzayitahana igenda wiyigira imyuga
ugasanga abantu undi agakora ibimurimo yego akiga kandi akarangiza bagize bate bicaye ku ngaho ninde muntu wigeze ubona muri iyi si unezeza abantu niyo nze gukina ibyo bashaka ntibari kubura gusakuza ubundi se hari ikintu ngaruka ni gute umuntu ambwira ngo nta mpano mfite yo gukina filime impano imana yampaye bafite urutonde rwazo hari urutonde baba bafite rw'impano ubuse ko Imana yambwiye ko izankoresha ibitangaza ejo bundi nindambika ikiganza ku muntu ugenda ubumuga yagahaguruka bazavuga ko nagiye kugura imbaraga nibicare nta muntu ufite urutonde rw'ibyo Imana igomba kunkoresha nibyo ngomba gukora ikindi bagomba kumenya ni no kwihangana ko nabonye abantu babatuburira ko tumunamwe mujya mubabona atubura isi yose ikavuga iti aratubuye ko ntari nabona comment zigeze muri 700 bamutuka kandi yatubuye nyirizina hari kubikina muri filime yabatuburiye sinjya mbona bamwe avuga bati guma mukozi w'Imana ikindi ntago namenya aba bantu 100 ngahe ubwo hari abanditse n'abataranditse ntago ashobora guhita nizera ko uyu mwuka uturutse ku Mana kubera yuko nemenye neza ko na shitani ugiye kumusenyera arahaguruka agahagarara ikindi kandi si uko ngomba gutesha agaciro ibyo bavuga oya iry'Imana itambwiye njya kuyikina ishobora kuzarimbwira ndi gukina yego bishatse kuvuga nimba koko ibi bintu bitayiturukaho cyane ko nge niringiye ko byayiturutseho izaza imbwira iti mama Charlene mukobwa wanjye vo muri biriya simbishaka ayo samaho urusaku se n'urwiki nta kibazo mfite gukina filime ndabikomeje ndi mu mwuka wo kuyikina kuko reka mbabwire hatakanye urubukozwe ni gute umuntu ubundi ababazwa nuko abatubuzi twabahagurukiye iyo umuntu arwaje umwana simba nabajya gushakisha abaganga bakanarenga bakajya mu bapfumu kugira ngo abana babo bakire hanyuma se kuki bakurikirana ubuzima bw'abana babyaye kuki bumva ko Imana yapfu yarwaje abana igomba kurekeraho nimba umuntu ajya kwa dogiteri uyu nguyu ati biranze akajya kundi mu dogiteri bikanga kurira indege bikanga akajya mu bapfumu abagira ngo agire gute akire abagira ngo umwana wakire none se kuki Imana itashakishiriza henshi kugira ngo abana bayo bakire yego kubera iki kuki ariko sondeye ko mbabaze ko bigize abanagiwa n'abanyabwenge ubundi Imana iyobewe ko bakunda filime kurusha ijambo ariko yewe we Imana irabayobewe ko mukunda filime kurusha ijambo ry'Imana iyo ubona urarukurikirana ukurikirana n'amasere hadi n'amasere nk'amugandi warize iki ngo n'amasere y'imineke iyo ubona ukurikirana ayo masere ukageza saa 9 uvuga turashaka kureba finali ya filime itakubaka ariko twashyiraho ikiganiro cy'isaha ngo ariko mwakigize kirekire Imana iyobewe ko mukunda amafilime have noneho ibyo twigisha mu ijambo ibishyire no muri filime irebe ko mwakira hanyuma mwarihuse gusakuza iyo murindira mukareba iyo mukareba kandi nimba unarindiriye wishaka ko ibyo uri kwatura kuri mama Charlene ngo bisohore nimba hari umugore witeka zubararaho kugeza iherezo rye n'uyu mugore witwa mama Charlene ubugingo bw'abantu nagize ishyaka n'umwete bwo kurohora nkaburohora naniwe nkaburohora nshonje nkaburohora mbanuka Imana ikankoresha ni ukuri mpagaze imbere y'iyampamagaye ntabwo izemera ko ubugingo bwanjye buruha ndakomeye rero kandi ndakomeje gukina filime wenda reka mite njyewe n'undi dukurikiye ubundi mu by'ukuri abantu bumva intego nyamukuru mama Charlene ari gukina filime intego nyamukuru iri muri filime niyo kwigisha abantu bibiliya tunyuze mu buryo bwa filime siko kandi mu kintu biriho kubiriho ubusa umunsi wa mbere nkina ntabwo umuntu yanyoherereje audio uzi ibintu mbitse muri telefone zanjye z'abantu uko ntanze icyigisho cy'abatubuzi mfite abantu bambara ikoti
hari n'abampamagambo bambwira ikintu babatuburiye mureke mbabwire imana ifite nawe hari ibyo ufite ntunyumvira rata imana ifite umubabaro w'indenga kamere nuko noneho nagira ngo mbabwire ngo uku niki kintu kibabaje imana abatubuzi bafite intego yo gushyira mu nda zabo ya ntego yo gushyira mu nda bagahemukira imana nimba umuntu ageze ku rwego rwo kumva ko Imana izajya imwumva kuko yatanze amafaranga urumva Imana itari guhomba kuko hari abantu bayishaka batayagira nimba umuntu yumva ko afite ibibazo bizakurwaho nuko afite amafaranga bakamusengera urumva igihombo bari kwinjiriza Imana nimba umuntu ageze mu rwego rwo kumva ko hari abantu basizwe amavuta yo gusengera abandi kandi abo bantu kubabona bigusaba amafaranga menshi wubuze nibyo urya ngo urajya kuyabaha murumva Imana itari guhomba hanyuma rero ntabwo Imana izemera kuguma muki mu gihombo iyi cyorezo cyateye mu gihugu biga ukuntu bagomba kugira gute kugicyaha ikindi bashobora kubibona nk'ubuyobe kuko abantu n'abantu Imana ikaba Imana Buri yo muntu ushobora guhuza nawe kerekeze kiyeri agarutse kandi ntibyakunda. Ize kiyeri uwiteka yamutekesheje amabyi. Simvuga amazina ntoki. Bibiliya ivuga amabyi. Iramubwira utungire mu murwa uyatekere hagati mu murwa. Ibaze rero. Ubuse noneho yantekesheje. Nukunyuriza panda gare bakavuga ko nasaze cyangwa bakanshakira ibitarindera. Kongo iki? Yambaye iki? Ndumva turi no guhuza. Yambaye iki? Ubuse mwambaye. Abibwiwe n'Imana yambaye ubusa. Oya umva ikindi. None se umukozi w'Imana wabwiwe n'Uwiteka ngo agende ashake ni Hoseya. Ngo agende ashake umugore w'indaya, Maraya. Mbese ariko ndebe ntiyamubwira ngo ajye muri korari, ntiyamubwira ngo ajye mu badiyakone, iramubwira ngo ugende ushake Maraya hanyuma umugire umugore. Mbega ibigerageza umukozi w'Imana umuhanuzi w'Uwiteka ngo ashake indaya. Ese ubu kuri umusore Imana igutegetse umugabo Imana igutegetse ngo ni urugero wenda Imana igutegetse ngo ujye gushaka indaya ujye mu migina cyangwa Sodoma wasobanurira abantu ko ariyo yabikubwiye Imana ntigendera ku marangamutima y'abantu ntabwo Imana ibacaho ntibagisha inama Imana idukoresha ibyo tudashaka n'ibyo tutemera n'ibyo tudakunze tukabikora kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro maze rwose hose yaragenda gushakiye indaya kumba Uwiteka agira ngo yigisha abisiraheli uburaya bwabo bwo gusambana n'Imana zitari Uwiteka hanyuma hari undi mugabo ngarukaho umugabo witwa Eliya Eliya ubundi ajya gutegeka ngo imvura ntikongere kugwa yari yabisengiye yagize ishyaka hakiri ishyaka we aravuga ati ni gute bafata ibiti n'amabuye bakabisenga barashaka imvura bati bayari bashaka abagore bati bayari we bashaka gukira indwara bayari biramubabaza biramubangamira ati ntimukabona imvura mutubaho Uwiteka aravuga ati ndayihagaritse yigeze yihagarika mu izina ry'Imana hari aho byanditse ko sari Imana yamutumye yagize ishyaka hanyuma Uwiteka aramugenderera ati noneho se ko ibwami ariho waryaga ibwami ko ariho waryaga ukaba umaze gukora biriya Eliya ati nagize ishyaka ariko ninde wagize ishyaka ry'Uwiteka Imana ikamukuraho amaboko ubundi ko ariyo yayo ariko ndigufashwa erega ibi mbabwiriza nibyo mba nabanje kwibwiriza erega iyo bambwiye ibi bintu njya muri detaye nanjye nkihubira naho naburi humire nkibwiriza nkihubira ahita nzana igisubizo cyo kubwira abantu ati njye numvise ishyaka ndababara kandi ko kwirahagarara imvura ese kuki yahagaze n'ubushobozi bwari mu murimo cyangwa Uwiteka yabonye ishyaka rimwuzi ati ntagushyigikiye sinaba ndi Uwiteka hanyuma ngo batangiye kumumenesha ibwami Uwiteka ati hari akageze ujye utungwa n'ay'amazi ngo karakama Uwiteka ati hari igikona kijya kimuzanira inyama n'ubugari ariko ibaze igikona cyakuzaniye inyama kandi nacyo kirayikunda abyo byanze Uwiteka ati hari umupfakazi Imana wumvise ukuntu imutunga kandi bigeze igihe koko arongera arategeka imvura igira ite igwa mu gihugu nyamara biriya yakoze hari abantu byageze gute
byatumye bubaka uwiteka baravuga buti uwo uwiteka niwe niwe mana irishyaka rero mfite naho ritatu ntaba ntabitegetswe n'Imana kuko ari ishyaka ryo kubakira Imana izashyigikira kandi izankomereza iki izankomereza amaboko ntabwo tuzakina iby'abahanuzi bafite ikibazo ngo cyuko niganye indimi kwigana indimi koko nikosa ariko reka mbabaze ako baraziga none se si cyo kibazo ufite icyo bagomba kumenya hano itunganirwa ikinamico ari ikinamico na filme filme rero ntabwo uri gukina yiba ariko ari umujura sicyo nuko ngo rero nimba uri gukina ni ibintu uri gukina bibaho bibaho kandi uzi neza rero kuba barabikina bavuga izo ndimi barahari babiri none kuki nigana kuvuga mu ndimi kugira ngo abahanuzi b'ibinyoma bihane n'abatuburirwa bihane sibyo bigahinduka urubanza ubundi bo iyo bajya kubatuburira ntibazivuga barazivuga rwose none humva iki naho naba naranakosheje iyababariye abatubuzi maze kunigamo bangahe bose ntibahari iyababariye abatubuzi babikora kugira ngo barye izababarirana mama Charlene ubikora kugira ngo abantu bakiri cyane cyane ni impamvu umuntu ari gukora iki noneho nta nubwo nta nubwo iyi ntego ari yo guhanura gusa yego tuzajya no mu bintu byinshi by'ubuzima busanzwe hari ibintu abakiri se tubakora bakibwira ngo ntibizabarimbuza kandi bizabarimbuza n'ibi ngibi twavugaga ukuntu umuntu yibera mu rusengero mu rugo hagasigara ibibazo nyamara yahura n'ibibazo bitumye yuko mu rugo atahabaye akajya kurira ngo nabazimu bamuteye kandi yazize ubujiji bwe ibyo tuzabikina mu buryo butandukanye tuzakina abapasiteri biyoberanya yagera mu rusengero ati haleluya uyo ni madamu ariko yagera mu rugo ati ngini na gutera ingumi nabyo tuzabikina hanyuma ubu nzatuzajya dukena ibyo abatubuzi baduhagurukira nidukina ibyo abapasiteri baduhagurukira nidukina ibyo abaririmbyi baduhagurukira ariko reka mbabwire mw'abantu b'Imana nimureke Imana ibabajwe n'abana bayo ari abatubuzi yarabibyariye n'abana bayo bafitanye amateka y'ukuntu yabibyariye ari abatuburirwa n'abana bayo icy'Imana ikeneye ni uko batubuzi bakira nabo batuburira bagakira kuko umuntu utazumva ubu butumwa byose ni hahandi Imana iziyirukira umugabo witwa Brian Deacon wakinye Yesu tubona ajya gukinira filime uri ase simubona nkarira bamukinye n'idore Yesu ibintu bamukoze ira filime irandiza bamukubita umusumari abari wese ntabwo ari bana mu kinege yuko atari kongera kubona kandi kazi kuko yari agiye gukina role ikomeye kuko ari mu bantu ba mbere bari bagiye gukina role ariko umva kuba yari agiye gukina ibyo bintu umvaga ko ashobora kuzabura akazi rero kuba umuntu yakora ikintu ngo agiye ubigarukaho bishobora kuba abantu babifata uko bashaka ko babitekereza ariko njyewe n'abandi reka tukubwire ngo kuraje ahubwo mukomeze mushyemo imbaraga cyane kuko muri iyo firime nk'uko wabivugaga abantu benshi barangajwe n'amafirime mu buryo butandukanye Imana yabizi ko bayakunda reka nayiyashyireho yego kandi Imana ibiha umugisha kugira ngo koko bazunge bwa butumwa muri gushaka gutambutsa hanyuma turi kugenda wenda tugana ku musozo w'iki kiganiro cy'uyu munsi tugiranye kuko nimutwemerera tuzaganira n'ubwo hari byinshi byo kuganira reka mbaze mama Charlene afite ikintu mu buzima cyamurishije ukarira kabisa byanya ariko se buriya koko ko njye narijijwe na byinshi koko ikiruta ibindi wumva kitajya kibura ubu ni iki reka da buriya rero ushobora kwibuka ibyandijije kuko nibutse aho Imana yankuye ariko ibyambayeho ntabwo njya mbibonera umwanya mbyibuka nk'uko nguko ndi gushimira Uwiteka aho angejeje ariko njye nagiye mpura n'ibintu bikomeye hari igihe kimwe umugabo yankubise urushyi nuko babivuga ngo ndamushebeje ariko nta ntego mfite yo gusebanya niko sinari ndi kwiga hari igihe yankubise urushye ndimo ndasenga kandi ndi kumwe n'abo nyoboye ndi vice perezida w'abanyamasengesho yego nikosi mane riri kunkamirikisha kugira ngo mbe umusirikare nyine wa Kirisitu hanyuma turimo turasenga ninjoro n'abo twari turi kumwe turimo turasenga mu rugo iwawe oya ntabwo mu rugo iwanjye urabona njye hari igihe nagezemo Imana ijya kuntoreza mu bakirisitu neza yego ibashyiramo kugira ngo bamenye agasobanuye ko ari iwanjye burya nabyo byo bifite icyo bivuze muri make nturira urusengero mba no mu mazu y'urusengero bariho nkodesha buriya nimba hari abantu batozwa neza bagakamirika n'abantu batorejwe mu bakirisitu
kuko torejwe mu kabari umusinzi nta kugeraho vuba ariko iyo tojwe na bene so mukorano muri ubu umuntu ukomeye udasanzwe imana iza kuhantuza kugira ngo intoze yego hanyuma urumva mu rugo ni hano mu rusenge aho dusengera na kuko ko ntari nemerewe gusenga no kumukirisito kujya mu rusengero byose sinari mbyemerewe kandi ubwiye imana nerambwiraga iti uzahitemo umugabo cyangwa umpitemo mbese yashakaga ko nkorera imana ko nkaba no mu rugo ariko umugabo akumva ko naba mu rugo gusa ibyo gusenga hari igihe umuntu abatabyumva ariko kuko iyi imana utagira ikintu yisimbuze nawe yareka nze nkuce nk'inshuro nawe nayo nkagenyo sinumve ryajwe vuga ngo reka gusenga noneho rimwe araza asanga turimo gu turi gusenga sasa nge bari bamaye umwanya wo gusenga hari saa sita z'ijoro sinzabyibagirwa umuryango n'uyu turabangikanye ntiyaje ngo abure wega urufunguzo abana narabajyanaga njye kuko sinikuraza abana bonyine mu nzu narabajyanaga mu rusengero nkabaryamisha aho nabaga mfite abantu babamfasha kugira ngo ntahe ninjoro ubundi nkabwira imana intundindira inzu yabaga afite urufunguzo uri kumva hanyuma rero muri make arinjira tutabizi we si ukuvuga ngo wenda ngo kuba nsenga hari ingaruka yabibonagamo mbi zituma mbuza ntabwo yabishakaga nyine kandi harimo abantu bameze gutyo hanyuma arazaho narindi ndi gusenga bampaye umwanya arinjira ankubita urushye narindimo gusenga nyine umuntu asenga abari gusenga araza nkubita urushye mu bantu ankubita urundi mu bantu ngwisha umugongo nari ntwite inda y'amezi atanu hanyuma uwari uyoboye atashaka kumutera ingumi ntihave numva bahise banyegura gatoya ka Ivani ubwo urumva yarankubise barababara bamwe hari abantu baba bameze nka Petero barwanisha inkota kandi utari mu mwuka burya koko hari igihe bavuba wayifata hanyuma bajya gufatana ubwo bari banyaguye ntihave turangije rambwe ni wibangamira abana ngo no tugende ujye kunkubitira mu rugo ndamusohokana tujya mu rugo ibyakurikiye n'ibirebire urumva ko nababaye niba ukundi munsi nateye korasi abantu bamaze gufashwa muri vice perezida wa korari ibi mvuga byabereye iwacu hari n'ababizi hari umunsi nari maze nanone kwatona mani imaze gutera ikorasi tumaze kuririmba muri korari nabagamo nkiri umuririmbyi arinjira mu rusengero abapasiteri bica ariko disi weye erega afite aho nitoreje niyo mpamvu njya mbwira abantu ubundi kuba uri genero mu buryo bw'umwe kuri generali erega imana itujyane ku ikosi ikaduha amaraka turayafite burya imana ifite amaraka yagiye itwomekaho bitewe n'ibitendo twagiye tunyuramo haleluya ariko maze gutera ikorasi tumaze kuririmba araza mpagurutsa cyo mu bantu muri korari abakozi b'imana bashumba na pasite bicaye aho abakirisitu bari mu iteraniro araza asohora atyo iwacu mu nyakabanda arasohokana aho ni aha kabiri hari ibyo umuntu atavuga ariko mu bindi ibintu byambabaje ni byinshi nta na kiruta ikindi noneho wibaza umuntu utinyuka kwita mama Charlene indaya nabona urugamba ndwana n'imyaka nabayeho nkaba ntarasambana mu buzima iyo umuntu anyise indaya nabyo birambabaza ariko kuko Yesu bamwise umukuru w'abazimu byo bigahita birangiriraho mbese ni byinshi byambabaje ariko ndashimira Kirisitu unyomora uvuze ako kantu sinzi uburyo ndibuze kukibazamo ariko reka mbivuge kuko n'abandi barabibona ntabwo uri umudamu yego sibyo kandi urumva iyo myaka nyine ubwabyo barakubona yego ibyo bigeragezo wa mugani ntuhura nabyo nyine by'abashaka reka rero nkubwire njyewe nza mu gakiza sinahubutse kandi aho ndi kujya erega ubundi gutambuka ejo cyangwa ejo bundi nataha imana mvuga mu magambo nkajya kuyireba imbona nkubona
Yohana nkunda Pawulo nkunda babagabo nkunda babahanuzi batari intereranganya nkabubu ba Yeremiya na ba Yesaya nirirwa mvuga mu magambo nkazajya kubabona ibintu bituma rero birabitanambere ibigeragezo mbifata nk'ibibazo cyangwa ibinuka iyo nibuka aho ndi kuva natumbira aho ndi kujya mpita mbona ari abo bagabo ari abo basore byose mbikuba na zero ahagacira aho ndi kujya niyo mpamvu yo kubera intumbero y'icyo nicaranye ntago bagomba kunzanaho kumbera ibigeragezo nukunzanaho amafuti nkakubwira intitoka washaka kunzanaho ibintu by'amateshwa nkakubwira intitoka naho wazana iki rero nta kintu kiruta ubugingo nakiriye gusa mu ruhande rumwe bagomba kwibariza izina bagomba kubimbwira bafite umunwa kandi impamvu babimbwira ni ukugira ngo Imana ingerageze nayo indebe nayo ntiyoroshye kugira ngo yire kuvuga mama Shene wire kumbwira ngo arankunda reka nze mutere kwibanda nzamuteza kwibana ubundi nge mwoherereza amabogari yego sibyo ndeba urwo rukundo yirirwa yirirwa yigisha abantu erega ibyo twirirwa twigisha abantu birahindukira bikatugerageza ndeba urukundo agize ate ankunda ariko mu myaka amaranye n'uyu mwami arabizi ko mukunda nta musore nta mugabo wanteranya n'uyu mugabo yego asezerano wenda ko izagushumbusha reka rero nkubwire wimenesha baba oya mama gira ngo mvuge umva kuko abantu benshi bakurikiye kugira surprise bashaka kuzabuta imana reka rero nkubwire ariko harakabanza ubona uko abantu bagira surprise bagatungura abakunzi babo bagatungura abana babo nanjye kuko mfite umukunzi umwe nabonye urenze abandi witwa Kristo afite akantu ka surprise agiye mbwira azankorera ako nyanza bikunze ntago mbiza kare umuntu udukurikiye oya ye baba we abakunzi banjye bankunda bamwe bambwire bati ntugasitare mama Charlene bambwire icyakora imigisha basabira itsindagira imivumo mbona kandi abantera courage nge baruta abantu abanci intege mfite abantu noneho inshuti nagize muri iyi minsi nagiye nzandika kuri nimero za telefoni mfite uko nanditse bidasanzwe ku buryo nananyandikira kuri WhatsApp nzajya menye ni wa muntu wampumurije muri bya bihe bikomeye narindimo ako kantu rero mfite ikintu Imana izankorera nge dore ikintu yantegetse yarambwiye mu rugamba ufite hagati yawe n'umugabo ninjye Uwiteka wabyemeye hari ibintu yanyibwiriye yarambwiye iti cyo ngutegetse kiranuka ku gato no ku kanini ikindi ngutegetse nunkorere yego ikindi usenge ni ibintu bitatu njye nibyo nkora icyo nzi nuko ikintu izankorera si kibi kandi ni ikinkorera nzagitangarise nzabatangariza ku isi nkuko nabatangarije umubabaro wanjye niko nzabatangariza umunezero wanjye rero wimene garukiraho gusa abantu ibyiza biri imbere gusa yuko umva umuntu uri kutwumva ikibazo narimbajije mwacyumva ni cyiza nyine abantu benshi babifuza reka dutegereze reka dutegereze uzadutumira umva kandi bizite se ko rukubatumira oya tuzishima uko byagenda kazi tuzishima naho ubukwe butaba ariko haba na anniversaire buzi yuko nakoze anniversaire imwe kuva nabaho ibaza imyaka amaze n'izo mva atarimo akabazo iby'Imana izakora ni byinshi anniversaire nayizaba ariko na biriya yes hanyuma iyo umuntu avuze ngo ikintu cyamubabaje haba ari n'icyamuneje kigakora ku mutima wakavuga ati wow niki cyangwa ku mutima ukaba ugucyangaha wa mana uransekeje nanjye mbaye hano njyewe naho ku byo yakoze itarenzaho ibindi usibye ko izabirenzaho ariko ndashimira Kirisitu ndi imbere y'isi yose mbashimiye umugabo ugambirira ikintu akagisohoza umugabo musezeranaho muhuriye mukahahurira umugabo utagira indimi ebyiri Imana ivuga kandi kanakora mu bintu binezeza bya mbere nuko ni Imana yampaye abantu yagize ite simvuga ko ari icya mbere ni byinshi ndi buvuge yampaye abantu nabayeho mu gihe ntagira unyumva icyo nkoze cyose mu mashini yaravangiwe uramugore ni umuyobe nubu hari abakinyita umuyobe niri vuga batumwe ati bari ryukomeza filimu yireke hari abarimbujije
barambira ngo ujye ubwiriza mu rusengero harahagije nutangira kujya muri biri yuzahitugo ubona baba baryamye amajanja bareba icyangusho nabayeho nkajya nicara nkavuga ngo none se icyaha nakoze ni ikihe kabona mu mpande zose kabona abantu baranyanga baramvuga nabi narabigisha ubushize ndavuga nti aho nyuze nkamera nk'imbwa y'umukara ndazira iki nakisuzuma nkasanga sindi umugore w'injajwa nakikontrola nkasanga ndi umugore utagira ishyari nkasanga ndi umukirisitu nera imbuto ariko nakumva urusaku rundi inyuma abantu bamvaho baranyanga nkasigara meze nka njyenyine ndi kumwe na Yesu wenyine ariko ukuntu Imana yampaye abantu bankunda n'ubu iyo umuntu ari umuntu wambwiye ngo ngiye kukwanga asigana nimero yawe cyokora naramushubije nti nta nubwo nari nzi ko yitunze unayisibye sinamenya ko yavuyemo kuko n'inshuti mfite nananiwe kuzitaba urumva kuba umuntu yambwira ngo arasiba nimero yanjye nuko hagira inkoko nimero z'abakunzi banjye nifitiye no kuzitaba simbibonera umwanya mbaharandevu Imana yampaye inshuti ndayishimiye kandi inshuti Imana yampaye yazimpaye yarabimbwiye yarambwiye ngo ngiye kuguha igikundiro uzagira inshuti kuko nari mbabajwe no kutazigira abantu bakwanga ntacyo batwaye bakagukunda ntacyo bahaye kandi umuntu ndagasubiramo abantu bagukunda ntacyo bahaye bakanakwanga ntacyo batwaye burya nubona abantu baje ujye uvuga uti amena ushimire Imana uvuga uti niyo ibikoze kuko nta ruhare wabigizemo kandi niba nacaho bakagenda uzirinde kuba ari wowe wababaje icyo cyonyine ndashimira Uwiteka yampaye inshuti reka nkubwire yampaye inshuti zifatira ibihe zikasegera ntazihaye icyifuzo yampaye inshuti zimenyera ubuzima yampaye inshuti zimenyera abanabyaye zirankurikirana ku buryo zigomba no gukurikirana amavuta nisize zirankurikirana ku buryo hari mvuyeho n'ikiro babaza batima amasharire wabuze ibyurya yampaye inshuti ndashaka kuvuga ba yampaye inshuti nyashu zifite urukundo atari rwa rundi rwo ku karimi rurimo uburyarya hari igihe umuntu rero mukunda agukunda ngo yagukunze nawe ngo ni inshuti wabonye akaza kukuganiriza ruwo kukuneka ariko ugukuraho amakuru ari bujyane ariko hari indi inshuti ugira ku buryo wakora niko se akavuga ati hoya ntago ari ryo ubundi ra niyo inshuti inshuti mubabarana wababaye kandi mukanishimana wishimye inshuti imenya ko waraye ikamenya n'uko waramutse n'izo nshuti ifite kandi reka nkubwire si inshuti imwe si inshuti icumi si inshuti makumyabiri kera ntazo nagiraga none si icyo gihe basohoraga mu rusengero hari umuntu wigeze azi wanjye ngo ambwire ati mama sharire nihangane ahubwo nabonye abambwira baturinjije n'ubundi umwihambiraho kuki anase hari uwaguze umuceri ngo anzanire baravuze bataha yajya yabona karya yari afite n'akariro uyu ntazamara kabiri nabonye izintega iminsi mbona izintega imitego kugira ngo ngo y'imishibuka ariko ndashimira uyu mugabo witwa Kirisito yashohoje isezerano ryo kumwe naho utagira inshuti igira ikiguha ariko ikaguhumuriza izo nazo ndazifite uzi umuntu ukubwira ati rataba amasharire komera komera akagukomeza umuntu uguhumuriza umuntu ugukomeza umuntu ukuganiriza umuntu utaguta ngo ubone arakwitaruye umuntu utakubwira amagambo akurya erega naho nakosa naho nakosa nkakina filimi ntago ndo kujugunywa kandi niyo ndi kubigisha ngo oya ntago ari ikosa ni uko nyine nari nshatse kubivuga ko barifata nk'ikosa kandi reka mbabwire naho umuntu yakosa agatubura ntago ari uwo gutaka
naho umuntu yakose agatabana ntabwo ari ukujugunywa nabo kwegerwa nabo kugirwa inama nabo gufashwa bariya nibo barwaye Yesu yavuze ati mubarwaze ninza nzabahemba ndashimira izo nshuti izimpumuriza izindi hafi ndabashimiye uko mumba hafi nuko mwambaye hafi imana ya Isiraheli inkorera ijoro n'amanywa namwe izababa hafi mu bindi byanejeje iyo mbona ukuntu abana banjye barya bagahaga ni ikintu kiza imana yakoreye umutima wanjye uzi umwana urya ati mama nago duhaze ntago muhaze se kutadashye mu mufuka ko waguze irobo cyangwa inuso n'irobo waguze kujya ngo baramuke bakore ku munwa bikagutera umubabaro uzo mwana urira ati mama basi waduhaye mu karita agira isukari ari amajyane ntayo ufite ari amazi wabuze yo kuvoma ari amakara ntayo ufite arakubaza ibyo udashoboye nabyo bikagutera intimba ari kwiyomba n'ukuntu abana banjye barya indyo yuzuye bakabisigaza bitambwira Uwiteka ngo Mana warakoze ikindi kinezeza umutima wanjye ni ukuntu Imana yampaye ibihembura ubugingo iyo mbona ubugingo bw'abantu bakira nkumva abantu bambwira bati twa kuva natangira kukumva nibwo natangiye gukizwa kumva umuntu ambwiye ati warabwirije nsanga urugo rwanjye ninjye warwishe Imana imbabarire waduhaye impuguro ubu ngiye gufata iya mbere aho umuntu ambwira ati wanzuye nari narapfuye aho umuntu ambwira ati nibakingura isengero nzabatizwa noneho byo binezeza umunezero wanjye nkumva navuga nka Simoni wavuze ati noneho Uwiteka ubwo maze gukikira umukiza noneho nushaka gusezerera umugaragu wawe amahoro ibyo bintu n'ibindi ntavuze byinshi yanejeje umutima wawe bavandimwe mukomeje kubana na Kwizera Yesu TV nta kindi intego ihari no kugira ngo ubutumwa bugere kuri benshi ubuzima bwa Mama Charlene yabwiguriye Imana kugira ngo akoreshwe nayo mu kiganiro twagiranye afite byinshi yabasangiza afite byinshi yaganiriza abakurikirana televiziyo yacu ariko reka tugane ku musozo w'uyu munsi kandi yatwemereye ko tuzongera tukabana n'ikindi gihe dushimire cyane rero mwese mwakomeje kubana natwe ariko kandi ntago twamurekura atagize ijambo ry'inkomezi nanone kuganira nawe ufite ibyo uri gucamo muri iyi minsi ufite ibikugoye hanyuma akaguhereza ijambo ry'inkomezi hanyuma tukagana ku musozo okay yewe njya gukomera kugira ngo mbakomeze njye gukomera kuko Imana yampaye impano yo guhanura impano indi yo kubwiriza nakomejwe na ba Paulo nkomezwa na ba Yohana nakomejwe na ba Yesaya nkomezwa na ba Yeremiya nkomezwa na ba Debora n'abandi bakozi b'Imana bakoreye Imana bari muri iki gitabo ariko noneho ushobora kumva ibyo muri bibiri yukumva ni ibyabo ariko nashakaga kukubwira ngo nanjye ngo ukomerere kuri njye ukomerere no ku bandi bakozi b'Imana ujya wumvira ubuhamya Imana yatabaye Mama Charlene ikankiza inkoni nakubitwaga ijoro n'amanywa baseseka munsi y'igitanda ntwite ushobora kuba udakubitwa ubu kuko n'inka zarabiretse baranabatinya kubakubita kubera polisi ukaba ufite ikindi kintu uri gukubitwa nacyo wakubitwa n'umugore wakubitwa n'umugabo wakubitwa n'abo wibyariye wakubitwa n'umuryango wakubitwa n'uburwayi buri wese afite ikintu nje kukubwira ngo ntago ari Imana itanga ibiryo yananirwa guhindura abana bawe wakomerekeyeho ntago ari Imana ishobora kundemera inshuti zingana gutya ngo izareke kugutabara mbishatse kuvuga ngo ni Imana ishobora byose ntago ari ngifungiyeho amaferi nta nubwo ari Imana yafungiyeho amaferi kuri bariya bose gukomeza no gutabara no gukiza irabikomeje kugeza isi igize ite irangiye nje kukubwira ngo wirinde kuyihemukira by'Imana biribwa n'abarambije barambiwe bagiye ukomeze ukomere Imana izakurengera nutagwisa ruzasarura nutivumbura ngo uyiveho izagutabara ku manywa y'ihangu kugira ngo nawe ukomere ibiba yadukoreye ibiri kugira ngo ikomeze abakiri ku rugamba nibakomere rero yes turabashimiye cyane rero dusuze cyane Revera Dr. Silas Kanyabigega wagize ihishurirwa ry'iyi televiziyo ndetse
na radio Kwizera abantu bashobora gukurikira amasaha 24 iminsi 7 kuri 7 ushobora kuyigira muri a telefone yawe ni app aho ugiye gushobora kujya muri Play Store ukadownloadinga radio Kwizera ukazajubana nayo ndetse tunabasaba kugira ngo mukore subscribe abatarabikora kugira ngo tusaje dukomeza kubana namwe share na likes nabyo ni ibintu byo gukora neza rekwa twashimire rero tuzongere kubana ikindi gihe kandi mu masharire nawe tumwifuriza amahoro y'Imana no gukomeza kwaguka no gukomera cyane ndetse nazanfite zikomeza ziyongera yego murakoze cyane Imana ibaho umugisha ikirutaho nuko numva nabasengera yego Mana ya Isaka na Yakobo ijambo ryawe washyize muri twe impuguro n'amagambo meza wadushyizemo byari kugira ngo abantu bakire kandi bakizwe ibyiciro byose twavuzeho n'ibyo tutavuzeho urambura ukuboko kw'imbabazi ndetse n'ukw'imbaraga buri wese ahemburwe mu buryo bwose tanga umugisha ku bakurikiranye ubu butumwa n'iki kiganiro abantu bahinduke bahindukire kuko ariyo ntego ufite hanyuma ukomeze wiyamamaze mu bwoko bwawe kandi ukomeze utsinde ndetse uneshe hanyuma ndakwinginze kugira ngo utange umugisha kuri iyi radio utange umugisha kuri televiziyo utange umugisha kuri aba bana bawe utange umugisha ku badukurikiranye urambura ukuboko kwawe kw'ineza umuntu ugucira bugufi umuhindukirire kandi iri jambo ryagure n'ubu butumwa n'iyi message yumvikane kuruta uko nayisobanuye kuko ari we muhanga kundusha ubwami bwawe bwamamare icyubahiro n'ikibi cyawe n'imizina rya Yesu amen amen